Mana yacu, Mana y'iramana ikomeye, Data wa twese, Nyiringabo, Nyir'ubutware, mbanze gusenga mbere y'iki kiganiro dutambukije kugira ngo edastalome line grere shalo edrimi Lode boshat kanse merigande rasiri mini gride vostalo edrini shekanse mini gome bra eta ikivo dome shati karabone shayini gayi. Hamagaye imbaraga z'Imana zikora imirimo n'ibitangaza, kuko uri Imana itabasha ku defome nedra destala binikire de shayini. Duhamagaye imbaraga z'Imana kugira ngo zikore muri iki kiganiro mu izina rya Yesu. Utangirane natwe, usozanye natwe mu izina rya Yesu. Tubure uboneke nk'Imana, kuko ari wowe Mana itabura uko igenza. Abakwiringiye kera bari mu mahoro, bivuge ngo tugufite nta wundi murengezi dukeneye. Duhamagaye favor yawe, duhamagaye imbaraga zawe, duhamagaye icyubahiro cyawe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ba mu ruhande rwacu, Data wa twese, urakoze, urakarama, amen. Hanyuma ngo wahe ikaze rero wakoze subscribe kuri channel yacu Prophet Samson. Nawe utarayikora, tuguhaye ikaze kugira ngo tuze kubana. Hanyuma muri aka kanya rero, Imana y'amahoro iguha umugisha. Reka munyemerere mbanze nakira abantu bari mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo, ndetse cyane cyane ku baturanyi bacu Abarundi, Abakongomani, aba Uganda ndetse n'abari za Mozambique n'ahandi. Tubahaye ikaze kugira ngo tubane namwe mu gitaramo cyacu cyangwa se mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Hanyuma rero mbere na mbere, ndetse n'abantu bari muri ntara ya diaspora ya gatandatu, namwe turabakunda kandi turabaramukije. Hanyuma cyane cyane rero reka cyane ndetse n'abakunzi b'ijambo ry'Imana, namwe tubahaye ikaze, tubabwira ngo rero tubane. Gusenga twasenze, ariko benasiri mini graso maidrome enefos de wizimanda stize kota. Imana yacu itugirire neza. Akamubwire ngo na jambo Imana yavuze rihera, kuko icyo Imana yavuze ziragije no kugikora izagikora. Reka mbyemere ko ushobora kuba uri mu gahinda, uri mu mubabaro, uri guhura n'intambara, inshuti zakuvuyeho, imiryango yakwanze, umugabo yaragutaye, umugore yaragutaye, ariko mene drasi my drop brain again shalo edrai, imbaraga z'Imana ndavuze ngo zibe ku buzima bwawe kandi zikora igitangaza ku buzima bwawe. Reka nkutangarize ko ubu uyu munsi wa none ubuzima bwawe bwose ubayemo Imana yabugukuramo, maze warangiza ukaruhuka, ukaba mu mahoro. Imana ihimbaza, haleluya, haleluya. Ha manda saya biri herima tostara beraka simalo edrim. Reka nkubwire, eneshaya biri hiri mayikorobe, wabaye mu buzima bubabaje, wa mu buzima bw'agahinda, ariko uyu munsi ubuzima urimo, haleluya, Imana yabugukuramo, warangiza ukaruhuka, ukaba muki mu mahoro. Reka nkutangarize iki kintu: umugambi w'Imana ni muremure ku buzima bwawe. Reka nkutangarize iki kintu: uri mu buzima bugaragara ko ari ubuzima bwo gupfundikanya, nibyo rwose. Uri mu buzima bw'agahinda, uri mu buzima bw'umubabaro, ariko nakubwira ngo umubabaro ni uw'igihe gitoya. Umubabaro ni tastarorasiriminigrayi, umubabaro ni uw'igihe gitoya, ariko ndakwingingira kugira ngo wizere diri Kirisito. Kubona umukristo utagira ijambo, kubona umukristo utagira kwizera, ntacyo biba bimaze habe na gitoya. Ariko iyo uri umukristo ufite Bibiliya muri wowe, iyo uri umukristo ufite ijambo wavuganye n'Imana, aleluya. Buririmbyi aravuga ngo niba ari Yesu wabivuze, nta kintu na gito kitazasohoka. Niba ari Yesu wakubwiye ko uzashaka, nta kabuza ugomba gushaka. Niba ari Yesu wakubwiye ko uzubaka, nta kabuza ugomba kubaka. Kubera iki? Ene drasiti mayikoro, ijambo rivuga ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rigire ute ngo rihere. Reka tubyemeranye ko baca mu ntambara n'ibigeragezo, reka tubyemere yuko rwose wahura n'intambara, ariko Data wa twese ntabwo bivuze yuko egarasi utanyura mu ntambara cyangwa mu bigeragezo. Hari abagabo batatu, Mishaki, Saduraka na Bedenego. Aba bagabo bigeze bahura n'ikibazo gikomeye, barabafata babajugunya mu itanura ryaka umuriro, ariko ngo barangije kubanagamo, ngo bari batatu bonyine. Bibiliya ivuze iki? Iratubwira ngo bamaze kugera mu itanura ry'umuriro, amen. Bamaze kugera muri iri tanura ry'umuriro, Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira ngo ndetse basangamo enedaraso muri iri tanura bari benyegeje karindwi. Bishatse kuvuga ngo hari abantu bagucaniye umuriro, barawenyegeje rwose, benyegeje amagambo, barakurwanyije, baguciriye dorombe urubanza, ndetse baraje binjira mu miryango, binjira no ku mugore we kugira ngo usenye. Ariko biratubwira ngo Mishaki, Saduraka na Bedenego, ntibirambwira ngo ndetse bamaze kubata mu itanura ryaka umuriro. Aleluya! Ngo ano umva igitangaza cyabayeho, ngo bamare kubata mu itanura ry'umuriro, ngo babone undi mugabo wa kane, ndetse ngo yari afite ishusho y'umwana w'intama w'Imana. Uwo ni Kirisito. Ya, ndafashijwe. Yo, Imana ihimbazwe! Ngo uyu mugabo enasiti wizero egirini, ngo birangije ngo yararabagiranaga cyane. Aleluya! Bishatse kuvuga ngo Imana iguhuze na marayika w'umugisha ku buzima bwawe, uri buhindure byose. Uyu marayika amanutse kukurwanirira, uyu marayika akoze operation ku buzima bwawe, kandi icyubahiro cy'Uwiteka kigiye kumanuka kukugota. Mama, birababaje kubabaye cyane, ndetse rwose waracunagujwe, waciriwe mu maso, mu rugo witwaga Shara, ariko ntabigihari. Ariko mutangariza itangazo rikubwira ngo wirira. Cyamande Rwanda sifiwe! Ndavuze ngo wirira ikibazo cyawe, wirira mu ntambara n'ibigeragezo, wirira, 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 wirira. Data aravuze ngo wirira. Aleluya! Muhanuzi, Imana iramutumye ngo nze nkubwire ngo wirira. Radina sobrene redevostar kitiri miniga zonemate. Yesu wenyine ufite urufunguzo rwo kubugukuramo ubu buzima, ni Yesu wenyine wabasha kugutabara, warangiza gutabarwa ukaruhuka, ukaba mu mahoro. Aleluya! Satikarabiri sayiragrome. Umaze igihe kirekire urwaye uburwayi, ndetse abaganga baburiye igisubizo, ariko ubu buzima ni Yesu wenyine uje gukora ikintu gikomeye. Ubu ni ubuhanuzi nzaniye abantu bose kugira ngo babwumve. Ubu ni ubuhanuzi nzaniye abantu bose, abari muri Kongo babwumve, abari mu Burundi babwumve, abari muri Australia ndetse no muri Kenya n'ahandi babwumve, kuko ni ubuhanuzi bukomeye. Abari mu Uganda nabo babwumve, n'Abanyarwanda babwumve. Imana ifite umugambi wayo ku bantu bayo. Bwana sifiwe! Imana stara wiri heri matso tride vostaya binikire do shayiniga. Imana ifite umugambi ku buzima bwawe. Elia sitarabangaza ni makofomini. Alo, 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 alo! Ndafashijwe noneho. Kadusome ijambo ry'Imana twumve uko rivuze. Ayiga Mana we, murwanyi we, cyo mbwira nawe asubiza yitonze ati: "Iyi si yacije gushira, azindi horaho." Imana ihimbazwe! Kadusome Zaburi, igitabo cya Zaburi, some twumve uko ijambo rivuze. Turi mu buhanuzi, turi mu buhanuzi. Data arantumye ngo nze ngutangarize iri jambo mama, data arantumye ngo nze ngutangarize ijambo papa. Imana irambwiye ngo nze ngutangarize ko Yesu aje gukora ikintu gikomeye ku buzima bwawe, kandi intambara zirashira. 35 ku murongo wa mbere, Zaburi, haratubwiye ngo: "Uwiteka, burana n'abamburanya." Haleluya! Rero ngo: "Uwiteka, burana n'abamburanya, rwana n'abandwanya, enda ingabo nto n'inini, uhagurukire kuntabara." Haleluya! Kandi ushingure icumu mu ntagara, wimire abangenza, ubwire umutima wanjye uti: 'Ni njye gakiza kawe.'" Haleluya! Shato lawi ega. Kandi haravuze ngo, ijambo riraryoshye, ndatanga avuze ngo: "Abashaka ubugingo bwanjye bamware, bagire igisuzuguriro, abajya inama yo kungirira nabi basubizwe inyuma, baterwe ipfunwe, babe nk'umurama utumurwa n'umuyaga, kandi marayika Uwiteka abirukane, kandi marayika Uwiteka abirukane." Yego, inzira yabo ibe umwijima Imana ihimbazwe! Robene fodrini sayine dry bo eta stalo egrini no odasta wi ego enas. Imana itugirire neza. Imana. Imana itwambika imbaraga, kandi Imana iduhereze kunesha ibintu byose bitunesha. Haleluya! Uwiteka aburana n'aramburanya radome frobrene shakiriri giriri trannegayi, rwana n'abandwanya, enda ingabo no nini. Imana ihimbaza. Imana ije kuburana n'ikibazo cyamburanye mu kazi. Imana ije kuburanya n'ideni umazemo igihe kinini cyane. Aleluya! Iravuze ngo buranya n'ibimburanya, rwana ingabo noni, enda ingabo no nini, ungwanirire, kandi abarwanya bose bakorwe n'iki? N'isoni. Imana stalo wizera tokita bayafo. Imana itugirire neza. Cyangwa muri uku kwezi kwa 10 kaza kubona Imana mu buryo bukomeye. Icama kuri iyi tariki iki kiganiro kigiye gusohoka kigahindura ubuzima bwawe. Cyama domitarabo ya sika ya binifo, iri jambo ukaryumva mu buzima bwawe, ndetse Imana igakora iby'ubutwari. Amahanga yose, Imana imbabarire, igukorera igitangaza babimenye, kandi nibabimenye bazahindura amagambo, bazakubwira ngo twaragusengeye. Ayi wewe, reka nkubwire, reka gucika intege. Data aracyakora. Ngiye gufata umwanya wo gusengera abantu. Ntabwo nzi igihugu uherereyemo. Birashoboka ko uri mu gihugu cy'umugabane w'i Burayi, wenda uri muri Amerika, wenda uri muri Canada, ariko nganiriye nawe, nkuzaniye ijambo rikubwira ngo komera, nkuzanira ijambo rikubwira ngo Yesu aje kukurwanirira. Nkubwiye ko Imana ishinguye icumu mu ntagara, ije gukubita abarozi, kubisa umurozi watumye udashaka mukobwa, kubisa umurozi watumye utubaka mama. Imana ishinguye icumu mu ntagara, ije kukurwanirira. Imana arodamo tarabe ya sika ya bini for the time God. Imana irahagurutse, ntabwo icyicaye, ahubwo irahagurutse, ije kudetarayi prara wize God prime God. Imana shawe na sitri de God prima vodrin stiki eno fota kaine God. Ayi wewe, chama dutastara wi pini God 5 minutes. Imana igakora igitangaza. Kadusenge. Mana yacu dobestaya fikere dro, turasenze kugira ngo uduhe ye destara baya saya biri kire de vostara watako toraza drai de God brain God para zo de bostaya biri fo ekita anima fo bri ani eni dibi fota tando eza bigeze votri devo shakire regrai tistalo ega andiko zeve. Abarwayi ba kanseri bakize, abarwayi ba diyabeti bagereho, bakoreho ryake, bakira indwara mu mitima yabo. Sherata titaramanda zobe vode tide kisefo alo eza agi imi ego. Ayiwe, kora sitando byananiye abantu, ntabwo ujya ukora eganso redano brini fo ege siti foro. Tangaza cyawe gikoreke ku bantu bayo. Shenada bi tita bofo sikarabo shandadri porega sedri bernestalo ega tando tandaza dama taya biri fo de shine ego tora zana pini gini fo edrai berisha lawa dode fo paragaza. Imana zikore igikomeye bimenyekane. Aleluya! Dastande banga saya biri weri sefe trai torada motaya biri gini shayo edra. Ndagushimiye kuri Imana ikora kandi ukinguye ibyanze kudestandoma. Icyoro ni cyawe. Urakoze ngo wahe ikaze rero, urakoze ubutumwa bwiza dusangiye muri uyu munsi wa none. Ariko reka ngusabe umwandire subscribe kandi udusigire comment kugira ngo tumenye ko mu biganiro byacu bikugeraho kandi ubikunde. Kandi ikindi cya kabiri, mwandika muri comment ikindi kiganiro cy'utaha, utubwire ikintu wumva twashikongeramo. Yesu aguhe umugisha. Ndagukunda cyane. Ni Prophet Samson, umukozi w'Imana cyo mucagwana. Yesu aguhe umugisha. Thank you, thank you, I love you so much.